Uru rupfu rutunguranye rwa Murenzi Frederic uzwi ku izina rya Papa Olivier rwamenyekanye mu masaha y'itondo cyo kuri uyu wa gatatu nyuma y'uko yitabye Imana mu buryo bw'amaherere ngo kuko kuri uyu wa kabiri yari bwaragiye gusura umwana wega mu karere ka Huye mu majyepfo y'u Rwanda maze ageze I Kigali mu masaha atatu ahamagara umugore amubwira ko ateze moto aje yerekeza aho batuye mu mudugudu wa Rubona akagari ka Rugarama mu Murenge wa Nyamirambo mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali. Kuva icyo gihe umugore yakomeje guhamagara telefone aramubura ndetse kugeza nubwo aje kwicura mu masaha saa 9 nabwo arongera arahamagara ariko telefone ngo ntabwo numwitaba ayoberwa naho umugabo yarengiye kuko bayirukanaga kuvuga nari nyabugogo. Yaje gutungurwa mu gitondo no kubona umuturanyi we uri muri metero zitarenze 5 umugabo witwa Imana Bosco ngo bazibaraye basangira iwe mu rugo amuzanye yamaze gushira mu mwuka kuri uyu mugore Imana Bosco ngo ari kwa muganga. Twageze kwa nyakwigendera amaze tuganira n'umugore we witwa Letitia Ungabire wabigarutse muri ubu buryo. Sa n'uwabonye ko umuntu yapfuye mu gitondo kubera ko nari ntago yari yaraye mu rugo je yagiye ku kazi yagiye gusura umwana ku ishuri ivuye avuyeyo yateze nka taxi nka saa 11 n'igice yageze Nyabugogo mu masaha 3 twavuganaga hanyuma nyuma y'icyo gihe yafashe moto yamugejeje kurya nyuma ageze kurya nyuma ntabwo twongeye kuvugana kuko numvaga ko ari hafi kugera mu rugo namutegereje kugeza mu masaha 6 z'ijoro saa 6 zigera ntaramubona hanyuma nyuma y'icyo gihe naje gutwarwa n'agatotsi nka saa 8 n'igice deja hari na 34 ndakanguka akabye numva umuntu ntiyaje mbonye ataje mfata telefone ndahamagara ndakomeza noneho ndamuhamagara telefone igasona ariko umuntu ikabura umuntu uyifata ngo byaba mu gitondo saa 11 n'igice nari nabyutse mu saa 11 n'igice nibwo umuturanyi yaje arakomanga umukozi aramukingurira aramubwira ati ndagushaka. Icyo gihe nari ndi kuvugana na mushiki we mubwira nti namubuze ntabwo yari yatashye ubwo ngubwo nasohotse nsangana umuturanyi ndamubaza bite ati ni byiza ati bati narije kukubwira ko Papa Olivier ati yaraye mu rugo yaraye iwawe ati none se yahageze nka sangahe ati nka saa yine utuye ruguru y'urugo nta metero 10 zirimo birinze bigeza aya masaha utigeze uza kumbwira ko naraye mpamagara telefone kuki utigeze mutigeze muyitaba nibura ngo nambwire ko ahari ese nibura iyo nyaruka ukaza ukambwira ko ahari araceceka mpamagara wa mushiki we ndamubwira nti umuntu twari twabuze arabonetse ntiyaraye ngo kumuturanye atahagana hese ntiharuguru y'urugo iwanjye ni ku buryo ni nta nubwo mbyumva ntago bari kumurarana ngo mbe naraye mpamagara bigeze aya masaha umuntu ntaramubona ubwo we uko namusize hanze yahise akubwira wa umuhungu nkorera n'umwana uri mu kigero cy'imyaka 19 ati ngo ngwi n'umuntu azi umuhungu ahita amukurikira baragenda maze kugenda we yagera amufasha baramuterura bahita baza bamuryamisha mu ntebe muri salo nsohotse mu ntebe muri salo nsanga umuntu amaso arakanuye amenyo yafatanye ubwo nagiye mpamagara mushiki amubwira ko noneho umuntu abonetse namaze kubona ameza atyo mpita amufotora maze kumufotora mpita nohereza mushiki we ifoto ndamubwira nti urambonera uyu muntu hari ubuzima afite ndagaruka ngarutse mukoraho mukozeho numva umuntu yakonje njya mu cyumba nzana kuvurira mushyiraho nkabona umuntu aranga arakanuye ubwo mpita mpamagara umutekano ndamubwira nti ngwino ndagushaka umutekano muri uyu mudugudu araza ageze mu rugo yahise aza yihuta ahageze arambwira ati ntabwo ubona ko umuntu byarangiye ntireka ntabwo birarangira nahubwo reka duhamagara abaturanyi noneho badufashe tumujyane kwa muganga ati reka da ati byarangiye ubwo mpita mpamagara kwa mukuru we ndababwira muzi ko Papa Olivier mubonye kandi bakaba bamumpaye yapfuye. Ibi byatumye tubaza umuyobozi w'umutekano muri uyu mudugudu wa Rubona muri aka kagari ka Rugarama k'umurenge wa Nyamirambo mu karere ka Nyarugenge bwana Mugabo Emmanuel maze yadutangariza ko nabo baje kubimenya mu gitondo aza no gukora kuri nyakwigendera mu gihe bagira ngo bamujyane kwa muganga wababwira ko yamaze gushiramo umwuka. Mu nyakwigendera Ingabire Titia yampamagaye nk'ushinzwe umutekano ati ngwino hano mu rugo ndagushaka urebe ingorane nahuye nazo. Ubwo nahageze nkihagera nsanga ko umugabo bamujyamishije muri salo
kumuryamisha muri salon nawe ntabwo azigiye ugihe yahagereye kuja kumuryamishamo bo ariko bo ubwo nse nk'umukoraho kugira ngo ndebe ko umuntu agifite umwuka wabazima nasanze umuntu asa nk'yarangiye mu mwuka habayeho kujya duhamagara umuturanyi witwa Idi kugira ngo adufashe mu kumugeza kwa muganga wenda ko hari icyo byamufasha ubwo nibwo ndi mukuru we yaje niwe mukoraho aravuga ati umuntu yarapfuye kera byarangiye ubwo twafashe icyemezo cyo guhamagara polisi polisi ivugana na RIB ndetse mpa n'inomero zabo ndabahamagara barambwira bati ugume hafi tugiye kuza kubafasha muri icyo kibazo mwagize muri uwo mudugudu amakuru mwamenye yuko uburyo bapfuyemo ese ni ibintu yanyweye arabikomere yari afite ibikomere ntabwo yari afite mu by'ukuri no kuba kumenya uburyo yapfuyemo ni uko nabajije nyiri kuba uwo muntu yari ahari yari ari muri iryo joro namubaze se kuki umuntu yageze iwawe saa tatu ntubwire umuturanyi wawe kandi se n'umuvandimwe wawe ko umugabo we ari aho ngaho ntabwo ngo icyo kintu yakibagiwe ngo bari gufata akantu bari kunywa hanyuma gashizemo ko yari yazanye umugabo nyirurugo ajya kugura kandi ngo araza barakanywa hanyuma ngo umaze kunanirwa ajya kuryama undi nawe amusiga mu ntebe ubwo wabyutse mu gitondo nawe ngo asanga bameze gutyo ariko akavuga ko ngo asanze ari kubira afite urufuzi mu kanwa bamubwiye inzoga imeze ite ni inzoga ya witwa gorira ubwo rero hakabaho ikibazo cyo kuba twe tukibaza kuki byaberanye umugabo w'umuturanyi ntabe niba yavuze ati se abwiye wenda umudamu umufasha we kugira ngo amubwire ko hari kandi nyir'ubwite umufasha we yavugaga ko yamuhamagaye ijoro ryose umuntu ntamenye amarenge ahantu yaba aherereye tukavuga tuti icyo kintu ubwo twamaraga gukora iyi nkuru mu masaha yo ku manywa yo kuri uyu wa gatatu umurambo wa nyakwigendera urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha mu Rwanda RIB rwari rwamaze kujyana kuwukorera isuzuma ariko nabo bahita batangira iperereza n'uyu mugabo bikekwa ko yaba yamwishe cyangwa se yagizemo uruhare mu rupfu rwe w'Imana Bosco basangiraga cyangwa se bararanye akaza kumuzana yapfuye nawe baba bamutaye muri yombi kugira ngo ibikorwa by'iperereza bikomeze n'urupfu rwashegeshe umuryango wa nyakwigendera ndetse n'abaturage bari bahari baje kwitabaro cyangwa se baje kwitegura itabaro aho bari ku kiriyo bavugaga ko nabo batiyumvisha uburyo umuntu yari muzima nta n'ibicurane yararwaye mu gitondo akagaragara yapfuye ku rupfu rw'amayobera mu murenge wa Nyamirambo ni mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali na riserese nawe yirusha amaboko BTN TV. Benshi mu baturage batuye munsi y'ibitaro bya Muhima biherereye mu murenge wa Muhima karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali baravuga ko babangamiwe bikomeye n'amazi yavanze n'amazira ntoki yaturuka muri ibi bitaro akamanuka akabasanga mu ngo zabo bakavuga ko uretse umunuko binababangamiye cyane nk'imbogamizi ikomeye nk'uko babidutangarije ikibazo cy'ibitaro iruhurura kuva na kera kuva muri 1984 iruhuru yari hari yamanuraga amazi y'abaturage haruguru akamanuka ariko kuva ibitaro bizi urabona ko fosse boutique baziyobeje kandi hagomba kugira abemo nabijyana mu gishanga hariya ni ibintu byangiza ibidukikije si ubwa mbere si ubwa kabiri abaturage hano birirwa basakuza n'ibiki kandi urabona namwe abanyamakuru murahageze murabibonye urumva n'umunuko abaturage hano nta muntu warya yumva n'umunuko uhari ntiragira ngo mutugire abayobozi basaba kugira ngo amafosi arahari hari n'imodoka ari bibemereye kuvidura ntabwo wambwira ko baguma kumanura kandi birajya mu gishanga hari araba biriya ni imyanda muri fosse boutique ni umwanda wo kwitumaho n'ibiki byose bitumaho ni fosse boutique nayo ni umutekinisiye ni ukuvuga ko bakozi bakora shema imanuka noneho babona imvura igiye kugwa bakamanura ibintu bigahita bimanura fosse boutique ikamanura kugira ngo bafatanye imodoka ari zibivoma bagahita babimanura mu baturage urabona abaturage hano barahinga hano ibihingwa nawe urumva n'umunuko n'abaturage hano uko mwifashe ku munwa nitwa Uwasa Maria Tereza ntuye mu kagari k'amahoro umudugudu wa Kabirizi ikibazo dufite nicyo duterwa n'aya mazi y'umwanda aturuka mu bitaro
ibi bitaro bya Buhima akamanuka muri ruhurura itwegereye hanyuma namaza nuka murayabona namazi y'umwanda ni ikibazo kimaze igihe kirekire ariko tukabona nta muti urambye ufatirwa iki kibazo n'izingaruko bibagira ku bwaya amazi ari kumuka aya mazi anuka deje uwo muntu ko wonyine ni ikibazo noneho no kubidukikije aya mazi aramanuka akajya mu gishanga niba rero hasabwa yuko nibishanga bifatwa neza ntabwo ibingibi byaba biri muri gahunda nyayo iyo bahereye kuri ibi byose bavuga ko agombye kugira igikorwa kugira ngo aya mazirano kine y'iminuko bireke kubasanga mu ngo zabo by'umwihariko kuri ruhurura zari zibe zakorwa bakaba dusaba rero ko ubye iyi ruhurura bayubakire bayitwikire ariko nanone icyo gihe ntibyaba birengeye ibishanga cyangwa se barebe ikindi bakora ibitaro bagerageze ayo mazi yabo barewe ukundi kuntu bayafata cyangwa bakayavomesha ku buryo muri technique turasaba kugira ngo ubuyobozi ministeri nibiki nkuko nandi mazu y'ikigali n'inyubako ari n'amahoteli nibiki bajye bafata fotse boutique bazifunge bajye bavoma babijyane ahandi hajya umwanda ingaruka urabona nk'abana batoya nk'ubu ngubu urayibona urumva n'uyu munuko gushaka kubatera indwara tuzazamenya n'abantu bazajya kuzivuriza kandi n'abaganga nabo ubwabo barimo barabyumva n'umunuko ubuyobozi na minisiteri imbere minisitiri akiriho umudamu twiza kumubwira aravuga ngo ibintu ngo bizakemuka ariko na n'ubu ntabwo byakemuka nyuma y'ibi bibazo byose twifuje kuvugana n'ubuyobozi bw'ibitaro bya Muhima maze Dr. Pascal Nkubito ubiyobora ku murongo wa telefone tuvugana tubwira ko icyo kibazo ngo hari uburyo kigomba gukorwa ariko tubajije aho turi cyangwa tumwemereye ko duhari yavuga ko aje kwadusanga twarinze tuhamara umwanya ndetse no kuhava atarahagera ariko nta n'ikindi yongeye kudutangariza ku bijyanye n'iki kibazo cyangwa se uburyo koko nk'uko bari babwiye ko bagiye kubaka ibitaro bari batangiye kububaka icyo gitabo cya sitiri n'ubu barimo barabyubaka n'ibindi uri kurangwa reka noneho maze utange turebe ko biri kose ni ngombwa baje gufasha abaturage natwe muri rusange iki kibazo cya ruhurura kandi munsi y'ibi bitaro cyangwa se ku nkengero si ubwa mbere kivuzwe kuko n'uwahoze ari minisitiri w'ubuzima Dr. Diane Gashumba ubwo yazaga muri kano gace aje kuri ibi bitaro icyo gihe yabwiye abaturage ko iki kibazo kigomba gukemuka iyi ruhurura ikaba yakorwa kugira ngo ubuzima bwabo burusheho kugenda neza ni inkuru ya Remi Ingabo Nziza mu ijwi rya Selesena wirusha amaboko BTN TV.